Ese waba warigeze wibaza impamvu farumasi zose ubona, imbangukiragutabara n'ibigo by'ubuzima bifite ikimenyetso cy'inzoka iri mu gikombe? Birashoboka ko ibi bintu wabibonye ukibaza impamvu, ukaba uri bigusobanurira. Ariko kandi niba utarabyibajije, nguteye amatsiko. Ariko ayo matsiko ndi buyakumare. Kuki iriya nzoka mu gikombe cya zahabu? Bivuga iki? Uyu munsi turi buvuge ku mateka, ibisobanuro n'akamaro k'iki kimenyetso kizwi ku isi yose. Turaza kureba haba mu mateka ya kera y'Abagereki, tuyahuze n'aya gikirisitu, turebe niba koko iki kimenyetso bashobora kugihuza bakagihuriraho, kandi bimwe bikomoka ku bigirwamana, ibindi bigakomoka ku bya Kristo. Ndizera ko wowe unteze amatwi iki kiganiro cyumva ukakirangiza kugira ngo ubusobanuro ubugire. Ni na ngombwa burya kujya umenya ubusobanuro bw'ibintu. Ntabwo ari byiza kubona ibintu ukabona bigenda gusa udashobora kubisobanura ngo ubisobanurire n'umwana wawe, cyangwa se nawe ubwawe ubuzi icyo biriya bintu bisobanura. Ikaze ni kuri Rama Family. Ndagushimiye kandi kuba uba wahisemo kumva ibiganiro byacu, aho tuvuga ku biganiro by'ubuzima, amakuru yose y'ubuzima nta handi wayasanga, ni hano kuri Rama Family. Ni Marie Louise Rama. Nyemerera duhere ku bisobanuro by'ikimenyetso. Ubusanzwe kiriya kimenyetso ubona cy'inzoka iri mu gikombe cyitwa coupe de jus. Coupe de jus ni igikombe nyine kirimo umuti w'umweru cyangwa se amazi yera, hamwe n'inzoka yizunguza hejuru y'icyo gikombe. Bivuga iki rero? Iriya nzoka mu myemerere ya kera yafatwaga nk'ikimenyetso cy'ubuzima n'ubuvuzi kubera ubushobozi bwayo bwo kwiyuburura. Bivuga ngo gukura uruhu rushaje, kwikuraho uruhu rushaje, ikongera igahinduka nshyashya. Naho igikombe cyo gihagarariye igikoresho cyifashishwa mu gutanga umuti cyangwa igisubizo cy'ubuzima, ndavuga muri laboratoire. Mu gifaransa nyine kiriya gikombe nicyo bise coupe. Noneho rero tugiye kureba amateka y'iki kimenyetso, kuki cyiswe coupe de jus nticyitwe coupe de serpent. Amateka y'iki kimenyetso yaba maremare, ariko jyewe ndakubwira rezime mu ncamake cyane. Iki kimenyetso gifitanye isano n'umugore wo mu Bugereki wa kera witwaga Igi. Igi yari umwana wa Asclepios. Asclepios rero ikaba imana y'ubuvuzi mu myemerere y'Abagiriki ba kera. Uyu munsi ntabwo wavuga imana, umukristo yavuga ikigirwamana, ariko kuri abo Bagereki yari imana yabo y'ubuvuzi. Igi rero yo yari imenyerewe mu bikorwa byo gukumira indwara no kurinda ubuzima. Ubundi ubwo Igi ni hygiene mu gifaransa. Hygiene isobanura isuku cyangwa ubuzima bwiza. Iri zina rero rikomoka kuri Ige, umwamikazi w'ubuzima mu Bugereki bwa kera. Naho Asclepios yari se wa Igi, imana y'ubuvuzi, yafatwaga nk'umuganga w'ikirenga. Noneho rero iki kimenyetso cyatangiye gukoreshwa n'ishyirahamwe ry'abafarumasiyen b'i Paris mu Bufaransa mu mwaka w'1796. Ariko nyuma y'imyaka myinshi iki kimenyetso gikoreshwa, noneho kiza kwemezwa na American Pharmacists Association. Ryaje kandi kwemezwa n'undi muryango witwa Fédération Internationale Pharmaceutique. Iyi Fédération Internationale Pharmaceutique twayita nk'ishyirahamwe mpuzamahanga rihuza abahanga mu by'imiti, pharmaciens, abashakashatsi, abarimu n'abandi bafatanyabikorwa mu rwego rw'imiti n'ubuvuzi. Kandi iki kimenyetso cyongeye kwemezwa nanone na OMS cyangwa se Organisation Mondiale de la Santé, nayo yemeza iki kimenyetso. Muri iki gihe rero nyine uzasanga farumasi zose, haba ku byapa, haba ku nyubako, haba mu kwamamaza, farumasi, ambulance, imbangukiragutabara nyine, n'ibigo by'ubuvuzi byose
uzasanga bifite iki kimenyetso. Nk'uko nyine nabikubwiye, iriya nzoka mu myemerere ya kera ni ikimenyetso cy'ubuzima, naho igikombe ni igikoresho mu gutanga imiti. Icyo twagikuramo rero tugendeye kuri ibi bimenyetso ni uko ikimenyetso cy'inzoka mu gikombe cya zahabu ntabwo ari ikimenyetso cy'amayobera rwose, ntikizongere kugutera ubwoba, ahubwo ni ikirango cy'ubuzima n'ubuvuzi bwizewe. Ariko se wowe ukurikira Amafamily, nongere nkwibarize, ntabwo waba warigeze wibaza aho iki kimenyetso cyaba gihurira n'ubukristo? Uko tumaze kwibona, urabona ko iki kimenyetso cyahereye ku bigirwamana byo mu Bugiriki, kikemezwa muri iriya myaka. Ariko se nta hantu byahurizwa n'imyemerere ya gikirisitu? Reka tubirebere hamwe. Inzoka mu byanditswe byera yaba isobanura iki? Mu myemerere ya gikirisitu, inzoka ifite ibisobanuro bitandukanye. Icya mbere, icyaha n'ubushukanyi. Mu gitabo cy'Itangiriro, inzoka niyo yashutse Eva, murabizi, kurya kuri ya mbuto y'igiti cyari kibujijwe, cyangwa se abandi bavuga ko ari kwitunda. Ibi bikabaviramo abantu kugwa mu cyaha, ari nacyo cyakurikiranye isi yose. Ushatse wanabisoma mu Itangiriro ibice 3, umurongo wa 1 kugeza ku wa 5. Ibi byatumye inzoka ifatwa nk'ikimenyetso cy'icyaha n'ubushukanyi. Urajya kubyisomera. Ariko kandi mu myemerere ya gikirisitu, inzoka ifite nanone ikimenyetso cyangwa se igisobanuro cyo gukiza. Aha niba utajya usoma Bibiliya biri bugutangaze, ariko uze kubireba neza mu gitabo cyo kubara igice cya 21 n'umurongo wa 6 kugeza ku wa 9. Imana yohereje inzoka z'uburakari cyangwa se zifite ubumara bukomeye mu Bayisiraheli, aho bari mu butayu kubera kutumvira. Murabyibutse? Niba warasomye Bibiliya, ndakeka iyo nkuru yibutse. Ariko murabyibuka kandi nanone ko Imana yabwiye Mose gukora inzoka y'umuringa, inzoka y'inkorano, itari inzoka nzima, inzoka y'inkorano. Noneho ibwira Mose ngo iyo nzoka uyishyire ku giti, uyimanike ku giti, umuntu wese uzajya uribwa na ya nzoka, izo ngizo zari zarabateye mu butayu, ajya kwitegereza arebe ya nzoka, yahitaga akira. Ibyo ni ibyo twasomye, kandi nuko kuri kubemera Bibiliya nk'ijambo ry'Imana. Ibi rero bihita bikwereka neza ko inzoka ishobora no kuba ikimenyetso cyo gukiza. Sibyo? Nibyo rwose. Noneho ikindi nanone, wari uzi ko inzoka ishobora no kuba ikigereranyo cya Yesu Kristo? Aha nutabyumva neza ngo ubyisomere, ushobora no kuntera amabuye. Mu Ivanjiri ya Yohani, igice cya 3 n'umurongo wa 14 kugera ku wa 15, Yesu avuga ati, nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko Umwana w'umuntu agomba kumanikwa, kugira ngo umuntu wese umwizera agire ubugingo buhoraho. Reka mbisubiremo. Nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko Umwana w'umuntu agomba kumanikwa, kugira ngo umuntu wese umwizera agire ubugingo buhoraho. Bivuga ngo na ya nzoka yamanitswe mu butayu ishobora kuba yarasobanuraga rwose ko Yesu azamanikwa. Nabyo byaba ari ikimenyetso gikomeye cyasobanuraga uburyo Yesu azapfira abantu bagakizwa icyaha, nk'uko ya nzoka yamanitswe mu butayu igakiza abantu ubumara. Ibi rero nabyo bishobora kwerekana ko inzoka y'umuringa ari ikigereranyo cya Yesu Kristo uhabwa abantu ngo babone agakiza. Turacyakomeje. Igikombe mu myemerere ya gikirisitu cyo kiraza gusobanura iki? Igikombe gifite umwanya wihariye mu myemerere ya gikirisitu. Igikombe cy'isezerano rishya. Mu gihe cy'ifunguro rya nyuma, Yesu yafashe igikombe aravuga ati, iki gikombe ni isezerano rishya mu maraso yanjye. Murabyibutse? Mubisome neza muri Luka 22 n'umurongo wa 20. Hano iki gikombe kiri buze gusobanura amaraso ya Yesu atanga agakiza.
nanone mu bukirisitu umuntu ashobora gufata iki gikombe nk'ikimenyetso cy'umugisha, igikombe cy'umugisha. Naho reka tubirebe. Zaburi ya 23 umurongo wa 5 havugwa iby'igikombe cyuzuye imigisha. Genda hasome, haranditse ngo unyuhagira amavuta ku mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ibi byerekana ko igikombe gishobora guhagararira imigisha n'ubuzima. Noneho duhuze cya kimenyetso cy'inzoka iri mu gikombe cyatangiye ari ik'ibigirwamana byo mu Bugereki, tugihuze n'ikimenyetso cy'imyemerere ya gikirisitu, turebe ko kirakomeza kugira umwimerere w'ubuzima. Ikimenyetso cy'inzoka mu gikombe gishobora gusobanurwa mu buryo bukurikira. Inzoka ishobora guhagararira icyaha nk'uko byagaragaye mu itangiriro, ariko kandi ishobora no guhagararira gukiza cyangwa agakiza nk'uko byagaragaye mu kubara igice cya 21, aho byagaragaraga ko bishobora gukiza abariwe n'inzoka zo mu butayu, ndetse no kuba ikigereranyo cya Yesu Kristo nk'uko byagaragaye muri Yohani. Igikombe cyo kigahagararira amaraso ya Kristo atanga agakiza nk'uko twabibonye muri Luka no muri Zaburi. Bityo rero wowe nkurikiye kuri Rama Family, ese ubonye ko iki gikombe cya zahabu kirimo inzoka, ubonye ko gise gikora impande zombi, kikaba gifite ubusobanuro bumwe bw'ubuzima n'agakiza, haba mu bigirwamana aho igikombe cyatangiriye, haba no mu bukirisitu uyu munsi. Ikimenyetso gishobora gufatwa nk'ikimenyetso cy'ubuzima, gukiza ndetse n'agakiza mu myemerere ya gikristo. Wowe nkurikiye kuri Rama Family, ibi ushobora kuba ubyumvise bwa mbere, ushobora kuba hari n'ukundi ubizi cyangwa se ukundi ubyumva, ariko jyewe kuri Rama Family nkurikije uko nakoze ubushakashatsi mu bitabo bitandukanye, nguko uko nabibonye. Wowe unkurikiye wabibonye ute? Ubyumvise gute? Ese wabonaga kiriya kimenyetso ukabitekerezaho iki? Igihe cyose ubibonye ujye wibuka kuri ahantu hafasha mu gukiza, mu gukingira, mu gutanga ubujyanama ku buzima n'ibindi. Duhurire muri komantere. Niba iki kiganiro kigufashije, icyo nkwisabiye ni kimwe, ushyireho comment, kabone n'ubwo washyiraho umutima, byerekana rwose ko ushimishijwe n'iki kiganiro, ariko kandi nkwisabire ugisangize n'abandi. Urakoze. Naho ubutaha kuri Rama Family mba ngufitiye amakuru menshi y'ubuzima. Ndabakunda.